hari umugabo w'irusizi yari kuzica mu kwa gatandatu kurangira ngo yari kumukata ubugabo amaze kuryamana yarashyizeho n'itariki azagiraho njye nk'umuntu wamubonye nk'umuntu wamufotoye nk'umuntu wamuhaga mikoro nk'uko aburana nk'umuntu yahagaze imbere mwicaye inyuma nta gihunga nababajwe cyane na bamwe mu banyarwanda berekanye kuri ya mwana ashobora kwiyahura akubwiraga ko mu ijambo rimwe uriya mukozi nyirangira wo sanga mbere twarakekeranyaga kuba urukiko rwaramuhamije icyaha cy'ubwicanyi yakoreye ihirwe Davis Rudasingwa ni umwicanyi kabumba bati yaza kuburanirwa n'umuntu usobanukiye iby'amategeko yari gutsinda cyangwa se byari kugaragara hakagaragara undi muntu watwaye ubuzima bw'uyu mwana abandi bati gufata umuntu w'umuturage umaze igihe gito cyane Kigali ukamushyira imbere y'inteko irimo abahanga mu mategeko umushinjacyaha ndetse n'umunyamategeko ndetse n'abaturanyi ajya kuvuga bakavuga ngo cicika wamwicanye nabyo bishobora kumushyiraho pressure yo gutuma atisobanura neza nk'umuntu wari uhari ariko uri umuhanga koko donc ubajije ikibazo cyiza ndetse n'umunyapolitike ariko abanyapolitike nibo bakunda iyo umubajije ikibazo gikomera avuga ngo urakoze munyamakuru kandi kimuzonze ati ubajije ikibazo cyiza ukibajije umuhanga mu mategeko ababivuga nabashyira mu cyiciro cy'abashinyaguzi ntiwanatinya kubona comment yanavuga ko ari se w'umwana wamwiciye ntibikuraho kwatishwe na nyirangira wo sanga Solange ingingo zatumye hamwe n'icyaha nuko yiyemerera ubwe ko yabonye umwana ari mu mugozi aho kumukuramo akajya kasi epizo niko nitwa reka nizere ko umeze neza cyane uko ikibigano bya Max TV aho waba uherereye hose hirya no ku isi reka nizere ko umeze neza niba utameze neza nkwifurije kwihangana no gukomera wufunguye kino kiganiro reka nkubwire ngo tuze gusangira ibitekerezo muduhe comment nyinshi cyane kuri iki kiganiro hanyuma kandi mwibuke kugisangiza n'abandi kugira ngo n'abandi kibagireho kirebwe n'abantu benshi cyane wakora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu nyine bijye bikugeraho mu buryo bworoshye kandi ndashimira umubare munini cyane mureke tugere noneho ku mubare mwinshi cyane kurenzaho twicaye mu busitani bwo kuri Saint Paul hano hantu rero na hantu heze na hantu hatangaje na hantu hadasanzwe Jean Paul sorry nuvejamo Paul Jean Paul Nicamo star bwa Jean Paul. Oya, apana Jean Paul, ntaga ari Yohani Paul. Turi mu busitani ahubwo bwa Paul. Ngo mutagatifu Paul. Sha no bwa mbere ngo cye mwijambo. Oya da Paul nda. Yo haje mu Paul. Ahantu rero ariko ibintu byose bifite isanyo na Paul nago babisanzwe. Hano hantu ni heza, hakira ubukwe bw'abageni benshi, hari amasare meza, hari maison de passage nziza. Kutabukora. Ubukwe. Cyane no nubabandi. Hakira ubukwe bw'abageni, ntubukora, ntubize uburyo he bwabwo. Ariko njya mpagera burya nkareba uko abageni bameze nkaba nkabona bizihiwe, baryohewe na sare nziza, baryohewe n'ubusitani bwiza. Ano twikiriye uhashaka abahahari kandi woroshye kuharangira abana ari umuntu akora ubukwe wenda yivuriye nka za ibwira mvura cyangwa se ibuzinganjwire cyangwa inyamasheke cyangwa se inyamasheke ugasanga kurangira umuntu ahantu yakuriye ubukwe biragoye ariko angaha horoshye kuharangira umuntu ni hano kuri peage uzamuka cyangwa uva mu mujyi haroroshye nyine kugira ngo uharangire abantu nongeye kuganira na Jean Paul muri metro 500 uvuye mu kibazo cyitwa UTC yego kilometro ntikirimo yego nongeye kuganira rero na Jean Paul ni umunyamakuru akaba ntimuguke nkuko dukunze kuganira ngaha mumaze kumumenyera hari byamubayeho agiye kutuganiriza nk'umunyamakuru cyangwa se yahure nabyo muri kariyeri ye cyangwa se mu rugendo rw'akazi ndetse uretse n'ibyo ngibyo yarabuze kutuganiriza kubijyanye n'urubanza rwa Solange wahamijwe n'urukiko icyaha cyo kwica ku bushake aganishwa igifungo cya burundu nyirangira wo sanga yego nyirangira wo sanga yahamijwe n'urukiko icyaha cyo gutwara ubuzima cyangwa se kwica Davis turi buze kuganira n'ibindi bitandukanye ariko reka mbabwire ko turi buze guhera ngo ikaze Jean Paul none kuri Max TV urakoze cyane umeze neza en forme biragenda Sobera nka ni Frank ura sarakize cyo cya en forme en forme muru zongurwa rwa commune rufenike
ntabwo mbise en forme eh nge ntago nanyuze mu ishuri ne yewe nde ngewe nyobotse madame Louise mushiki wabo eh francophone eh tri en forme on est ensemble on est ensemble odeur ego odeur yahanura yumva gute eh hano ni sawa cyane ngaho Jean Paul tubwirere ejo bundi ubwo wari mu karere ka Gasabo ni ku murenge wa Ndera Waroje gukurikira n'umuntu bijyanye n'urubanza cyangwa se n'isomerwa ry'urubanza rw'uyu nguyu Solange uza kwahurira n'ibibazo bidasanzwe byanakubaje byatumye utanga ikirego kuri kopi mfite y'ikirego watanze wandikiye inzego zitandukanye reka isomera abantu kugira ngo ntaza kukubeshyera cyangwa se nkagira ibyo mvanamo cyangwa nkagira ibyo nongeramo Kopi ni ndende cyane cyangwa se ikirego ni kirekire cyane ni inkuru yanditse ni inkuru yanditse kandi neza Jean Paul Kigali kwa 25 z'ukwezi kwa 7 2022 Kicukiro district Kanombe Kabeza email Jean Paul @ igihe akadomorwa Jean Paul Nkundineza @ akadomo Jean Paul Nkundineza gmail @.com telefone yawe ntari buvuge telefone zawe eshatu impamvu gusaba kurenganurwa bwana madame perezida w'urugaga rw'abavoka mu Rwanda ndi umunyamakuru wigenga freelancer nkuko biteganywa n'ingingo ya 71 y'itegeko nimero 22/2018 ryo kwa 29/2018 ryerekeye imiburanishirize y'imanza ni z'imbonezamubano iz'ubucuruzi n'ubutegetsi iyo ngingo ikaba yerekeye gufata amajwi n'amashusho iburanisha aha nagize ikibazo mu rukiko rukuru rw'ubucuruzi mu rubanza rwahawe nimero RCO MA 0315/2021/HH cyangwa se HCC rw'umutwe sinzi Kwizera Elise Rwangabo Byusa Nelson baregamo ikigo cyitwa Kina Music Limited ubwo uru rubanza rwari rumaze gupfundikirwa umucamanza avuze itariki urubanza ruzasomerwaho nasagariwe n'umunyamategeko witwa François ntabashije kumenya irindi zina rye uyu munyamategeko yambwiye ko ibyo yankoreye abizi kuko amaze mu mwuga wo kunganira abantu mu nkiko imyaka isaga 12 Ubwo iburanishaga ryari sojwe nafashe ifoto bari gusohoka mu cyumba cy'urukiko ansaba kuyisiba ndabyanga kuko urukiko rutari rwabimpereye uburenganzira yamfatiye kamera amfata no mu mashati yanga kundekura ntasibye iyo foto mbonye binaniranye ndamwiyaka ashaka kurwana bagenzi be bari bavanye mu rubanza barakomakoma ageraho arandekura ibintu uyu munyamategeko yakoze biragayitse kuko ntabwo bisanzwe ko umunyamategeko ari mu kazi wambaye umwambaro w'akazi yarwana n'umunyamakuru kuko yamufotoye murabona ifoto abantu bari kuyibona hano mu kiganiro turi kuyinyuzamo murabona ifoto ye ifoto iri kumugereka ari nyuma asohoka mu rukiko n'undi munyamategeko baburanaga uwarwanye afite dosiye mu ntoki twamaze iminota isaga 10 turi gushwana imvururu zatutse ku ifoto nafashe ababuranyi bari gusohoka mu rukiko itegeko rivuga ko iyo umunyamakuru atandikiye urukiko asaba gufata amafoto mu rubanza runaka ashobora gufata amafoto mbere yuko iburanishwa cyangwa se iburanisha ritangira cyangwa agafata amafoto nyuma yuko iburanishwa risozwa icyo gihe nicyo Icyo ngicyo nicyo nakoze kuko ntari nandikiye urukiko rw'ubucuruzi ndasaba ko ikibazo cyanjye cyakurikiranwa nkazahabwa igisubizo mugira amahoro bimenyeshejwe umuvugizi w'inkiko mu Rwanda bimenyeshejwe urwego rw'abanyamakuru bigenzura mu Rwanda ku mugereka w'ibaruwa murahasanga iyo foto nafashe yatumye haba izo mvururu zose na video y'amasegonda 12 yerekana uwo munyamategeko ibintu yankoreye Jean Paul Nkundineza ngayo nguko
Ibaruwa yisomye. Ibaruwa ndayisomye nyisomeye abantu. Irasomeka. Irakomeye. Nanjye nyisomye ntayumva kandi ari ikinyarwanda. Ibaruwa niyandikiye ntifashishije umunyamategeko. Eh, nyirangije numva umutwe umeneye. Ikintu cyabaye ku muntu ntabwo ushaka umuntu cyukunganira mu mategeko. Ariko ntabwo byagenze bite rero none. Ntabwo byabaye turi mu rubanza rwa. Reka tubivane none mu buryo bw'inyandiko. Tubijyane mu buryo bufatika, mu buryo none buri verbal ngo byagenze bite. Nashakaga ifoto ivuga ngo gusoma ntababuranye ntibaza. Iyi foto nzayikoresha mu cyemezo cy'urukiko. Njyewe nafashe ifoto ndabyemerewe itegeko rirabinyemerera. Shaka umutipe yarangurukanye. Iminota iri hejuru y'icumi, nubwo hari amasegonda icumi cyangwa cumi nangahe. Nisi kuba iki, kubera icyo utamwumvise nyine, kubera iki mutumvikanye ngo birangirire? Ntabwo bibaho. Akazi ke kagende neza kanjye gapfe. Ngemba mu nkuru ze investigative story, inkuru zicukumbuye, inkuru zishobora kubangamira Pizzo na Max, inkuru zishobora kubangamira Frank na bagenzi be, ni inkuru zibangamira ubuzima bw'abantu mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ariko mu nyungu rusange, muri protection, mu nyungu z'igihugu. Kuko inkuru nkora si ngombwa ko zishimisha uyu cyangwa uyu, ariko uriya mwavoka naravuze, uriya mwavoka ni mwene wabo nande nakozeho inkuru. Ngewe ku nkuru zanjye nkora, uyu mbangamiye avuga uyu muntu ni Gatumwe Eske, ari mu rubanza rwa Jean Joseph, ni umunyamategeko we. Uyu mwavoka Eske ni nyirarume wa Muheto, ni se wabo wa Miss Mutesi Jolly, Tom Byabagamba ni se wa ugenda ureba inkuru wakoze zikomeye ukavuga. Harimo abantu bamwe basuzugura abanyamakuru, niba ari uko tutanafite ibiro sibaraga yazijyanye muri Ukraine, niba afite imbaraga nka Maitre François nazijyana ibunagana afashe Makenga cyangwa afashe FARDC cyangwa agirwa amayigaragambye. Iyo ufite imbaraga hari ahantu zijyana. Uyu munsi mu Rusiya arazikeneye, Ukraine irazikeneye, urankurikira, Mali irazikeneye, hari imitwe y'iterabwoba. Ngewe byambayeho ni surprise, person ni surprise. N'ubwa mbere nabonye umuntu wambaye umwambaro w'akazi, ariko fata umupolisi wambaye uniforme ari kugundagurana n'umunyamakuru ufite kamera. Nakuyemo ko ashaka kwangiza izina ryanjye, kuko bazi nge kurusha. Ndi kwibaza donc kwandika. Kwandika. Nanditse kugira ngo mpabwe ubutabera. Narahohotewe. Icyo yakoze ni icyaha. Yararwaye. Yaramuhoteye. Amuhotera ndi mu kazi. Bibaye bibiri. Anyiciye izina, anyiciye seven, yishe nge. Kiriya ni igihano mu gihe byajya mu rukiko bibaye icyaha. Gihanishwa kitari munsi y'imyaka itanu. Yego. So Jean Paul rero wihangane, wenda tuzategereza icyo ikizavamo muri ibyo ngibyo, ariko kuvana na kubonye hagati aho ngaho biba bibabaje utarajyaho binasa nabi kubona umuntu ashobora kubanga. Ejo bundi nahoze ndeba badaso n'ubundi bari guhangana na Ndahiro Valens Patrick. Muri TV1 no icyambere bashaka ku oya ikintu ukuramo ngewe mu Rwanda, mu Rwanda rwo nk'igihugu genda umunyamakuru wa 2024 wemewe n'urwego rw'abanyamakuru bigenzura. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ntabwo ari umuntu wavuga ngo sinari nabimenye. Urabona hari ubwo umuntu biba ariko ni ukuri ntabyo nari namenye. Ni ikintu yakoreye mu mbibi mu rukiko imbere. Ikintu yakoze ubu ngubu si ukwiyemera. Nakora nabizi shora nyinshi ntusanga mu rugo. Iyo ntari mu kazi mu buryo buri comfortable, niyo ngenze hanze gake, nkora uko shoboye nkiyoberanya kubera ko abantu uyu munsi social media abantu baragusuhuza ntubamenye bakagira ngo urirata noneho ugafata icyemezo uzajya ugenda mu buryo bwawe ntibakumenye kubera ko hari uburyo ubuzwi. Yabikoreye ikintu kimwe, yarambwiye Clement Jean Paul, Clement nk'umugabo wa Knowless, yarambwiye ati sasa ati ikibazo cyawe uzi amategeko menshi, wowe uzi uburenganzira bwawe bwo kuri tele, nawe afite amategeko yavuga ngo wari kumufotora wayimubwiye ati ikibazo kibayemo uzi uburenganzira bwawe aragohoteye, ariko nubwo agohoteye arashaka kwica izina ryawe. Honese Maitre François uramuzi, sinkunda barashi, sigatera gashabana,
Sibuhuru Pierre Celestin hari mu bategeko bari ki noneho koko inkuru yasohoke ivuga ngo Jean Paul w'umunyamakuru yarwanye n'umunyamategeko n'izina ryawe ryangirika yabikoze we abizi azi iki ishobora kumbaho mu buryo bumwe cyangwa ubundi kadutekereze ko wenda yarata nabizi kubera ko ntabwo tubizi neza ko yarabizi hoya kamera ebyiri ku rukiko mu rukiko none se ni telefone nafotozaga ngo avuge ngo ngo ramfotoye sinari nakumenye yarabizi kuko yarafite kamera yanjye we icyo yaragambiriye ako harubwo warufite ikarita y'akazi wari wamweretse ikarita y'akazi mwese shosozuguriye mu ruhame nawe ikarita y'akazi itegeko rivuga iki uko ni ikarita y'akazi hari ikarita ikuri izindi zose uko iyi ikarita y'akazi hari iyi karita ubona nk'ikarita ya Rwanda Media Commission hari iyi karita hari n'izindi nuko ntafite igikapu yewe ngira amakarita atandatu buri kigo naciyemo ngira ikarita zacyo ariko buriya iyi ni ikarita y'ikigo ukoresha uri mu kigo imbere iyi ni ikarita yo kuri Firide nuko mutanabizi ubundi ikarita y'umunyamakuru yo kuri Tereniye Rwanda Media Commission kiraka mikoro bakumve twavanze ngewe shobora kujya Nairobi gukurikirana amatora ntabwo najyana ikarita y'igihe nk'igihe limited najyana ikarita kuko iyi karita ni Rwanda Media Commission ni ikarita y'urwego rw'abanyamakuru bigenzura kandi iyi karita ntabwo ari inyandiko mpimbano ari n'inyandiko mpimbano ntabwo nayiregwa na metere faraswa nayerega n'urwo rwego yego ariko nawe urabize ko yakoze over ukiveho ukitsaho amagana wa muhungu maze imisi uvuga kwitsa saa yine za mu gitondo niyo naba naraye nkweye usibye ko ntanywa n'inzoga niyo naba naraye nkweye ndi mu bizunga saa yine za mu gitondo biragoye kubona abasinzi keretse abaraye mu kabari hari abantu bamwe iminsi ibiri gusa mu ijambo rimwe yarampohoteye nta nubwo ari amakosa yo mu kazi yasebeje urwego rw'abavoka iyo ubonye umupolisi wo muri Congo wasinze uhita ufata igipolisi cyose iyo ubonye umupolisi w'u Burundi cyangwa se ukabona umupolisi w'u Rwanda ari kwitwara mu buryo budasobanutse uvuga uti eba afande munyuza arebe ukuntu abacishamo umunyaro yego okay ku bindi rero natekereje yuko uri buze kuza kutuganiriza nagende bayi inkuru zitandukanye za kambanze somera abantu ntaza kuvuga ibyo ntafitiye gihamya uyu nguyu witwa Nyirangiro Nsanga Solange umubyeyi w'abana batanu ubu ngubu yamaze guhamywa n'urukiko igifungo cya burundu arashinjwa cyangwa se afungiwe kuba yarambuye ubuzima bwa Ihirwe Davis Rudasingwa yego Rudasingwa bimwe zimwe muri comments zitandukanye mbere na mbere katubanze twanganishe umuryango yaba babyeyi ba yego reka tumwanganishe Victor tuhanganishe umubyeyi twanganishe inshuti n'abavandimwe b'uyu muryango kubura umuziranenge w'umwana ukiri muto cyane nibe biba bitoroshye biba bikomeye cyane nagiye mbona comment nyinshi cyane zagiye zikurikira bino bintu ndavuga ibitekerezo yego ibitekerezo ku nkuru zitandukanye haba ku gihe haba ku mateleviziyo yabaga hari ndavuga ni reka twirebere umuntu wari uhari yadusobanurire harimo komiti z'ibice bibiri abantu bamwe bati uyu mwana w'umukobwa yararenganye kubera ko ari umuturage yarapfukiranywe ntiyabashije kuburana neza yageretsweho ibiguja abandi bati uyu nguyu ahubwo gufunga burundu ntabwo bihagije yakoze amahano bamutuka n'andi mazina menshi cyane ya kumufukatira burundu ntabwo bihagije kuri wowe kubera icyo abantu bari kuvuga yuko ashobora kuba yararenganye mbere na mbere ijambo ubyeyi uri kureho ni umugore wabyaye mu bihe bitandukanye ntago ari umubyeyi se kubyara kubyara mu bihe bitandukanye urabyumva afite abapapa nta kibazo buri mwana afite se ariko ntago ahita bumugaba n'ubundi arangaka nta mubyeyi wica umwana w'imyaka 9 kubaha ikinyarwanda nibyanga turajya mu nteko nyarwanda rero imwe n'umuco iyo umuntu yihekuye aba abigicibwa donc buri akwica umwana w'imyaka 9 umufite ibaza ari wowe mwana wawe bakoreye biriya urashaka kubaza kubera icyo abantu bavuga ibyo byose biraturuka uko Nyirangiro Nsanga Solange yireguye Nyirangiro Nsanga mbere na mbere yaburanye ahakana icyaha ubwo yaburanaga bwa mbere yagaragaye mu ruhame aho yakoreye icyaha
ubutabera bwahisemo kumujyana aho yakoreye icyaha mu kagari ka Cyaruzinge mu murenge wa Ndera mu karere ka Gasabo yatangiye abazwa imyirondoro ye bwa mbere nuko afite mituweli yitwa Christine ahandi akitwa Solange mu kundangamuntu uriya mugore w'imyaka 37 yavutse muri 45 nk'uko imyirondoro yibyerekana yerekana kandi ko origine cyangwa se aho yavukiye ari Gakenke ariko yafatiye indangamuntu Kirehe unatinya ya hanyuma bikerekana ko afite mituweli yitwa Christine afite indangamuntu yitwa Solange kuri we ni igikorwa yateguye ubundi ibi bintu bizimo ba mafia mana ukaba ufite passport y'imbirigi uri umubirigi witwa Pizzo inyarwanda yitwa Jire indundi witwa Jean Paul buri gihugu giyemo ukaba ufite passport yawe ubundi mbize mu ba mafia bitewe n'ibyo bakora ibyo bya cyane byo bya bwenge rero uyu mudamu ibintu yakoze ntibyamutunguye ni igikorwa yateguye ahubwo Davis abigitambo kuko ubwo Rib yasakaga ibikapu bye urabona abakozi bo mu rugo n'ibikapu baba bafite tuvugisha ukuri nta bindi bintu basanze yaranditse urutonde rw'abantu yari kuzica umunega hari umugabo w'irusizi yari kuzica mu kwa gatandatu kurangira ngo yari kumukata ubugabo amaze kuryamana yarashyizeho n'itariki azagiraho hari n'abandi yari kugenda yica mu rubanza uzayake uzake video jarasi itarimo rogo uyumve imari saha n'igice ubushake yarabwaga buti ubwo yasakagwa yasa mu gikapu basanze ari mu rutonde rw'abantu yari kuzica no gukata ubugabo donc ni ibintu bye ibintu bikomoka Sarah Davis arabuze ngo bishobora kuba bikomoka ku mateka y'igihugu mu Rwanda ubugome karemano yavukanye yonse ya njye nk'umuntu wamubonye nk'umuntu wamufotoye nk'umuntu wamuhaga mikoro nk'uko aburana nk'umuntu yahagaze imbere mwicaye inyuma nta gihunga imanza ziba nka kuri akeshi tuzibona mu basirikare hari umuvandimwe w'i Kanombe hari ubwo abasirikare bagera Alexio bakarasa abaturage bamujyana hamwe yamurasiye ariko hagera yakonje avuga ati yenda nari nanyweye yenda nari byageze gutya yenda bafite ukuntu hari abaturage bamwe bumva ko afite amafaranga kumva ko yasuzugura umusirikare kuko afite irankarito akareyagitiga kamurasa ariko niyagiye kuburana burana yemera icyaha agasaba imbabazi siko bigenda akavuga ati vurema cyo mu mpa cyakora bamuha burundu ariko we ntapfurumwe nta complexe yararakaye ati ngiyewe ati umwana ati wabo bamusigiraga smartphone ati birashoboka ko yarebaga YouTube z'abantu biyahura ati ibyo bintu ni wabikoze yarangiza akavuga ati ariko umubyeyi we yaramwangaga wakwanga umwana ukamusigira attach nemera ko nagurura umwana wanjye telefone ariko namuhiye igipupe ntabwo namuha smartphone noneho uriya mudamu nshobora no gusanga n'ikibazo atariwe direct ari trio ari ikintu cy'abantu 50 kivuga ngo Pizzo w'inyaruguru nagura imodoka uzayitwike naguha akazi uzamuroge none se urugo yaramazemo ibyumweru 2 njye umukozi wanjye tumaranye amezi menshi ariko yarahamaze buri umukozi wo mu rugo ajya kumenyera urugo amaze ukwezi iyo ahembwa umushahara wa mbere uwa kabiri uwa gatatu shamaza arabura wamubwira uti ko amazi adarati yabuze ukajya ku kazo udakarabye da nyine abamaze kwiyumva uriya none yarakishakisha arangije umwana reka nkubwire umupira turawuze n'uyu nambaye ngiye gufata umupira nkawuzinga nkawushyira mu ijosi ubwo bwenge sina ntabwo ufite aka kanya ntabwo nabona umwana w'imyaka 9 fata umupira w'umwana w'imyaka 9 uwuzinge uwukoremo ipfundo rishobora kumuniga bivuze ngo uriya mwana yapfuye atambaye igice kimwe cyo hejuru ni igikorwa yateguye aragikora kigeraho two guca ibintu ku ruhande arangije aravuga ngo se aramwanga yamukoreraga itoteza itoteza wakwanga umwana w'imyaka 9 umukorera itoteza ukamusegera smartphone mu byukuri mu gifaransa wa mugani waruze mushiki wa uyoboye francophone tubishyire muri logique umwana wanga wamusegera smartphone uwo mwana uramuvuga ngo cyakora ngo yari umwana mwiza ni wari umuco mwiza umugaragaje nk'umwana mwiza wubaha ababyeyi urangije werekanye ko ababyeyi be bamwanga come on
nababajwe cyane na bamwe mu banyarwanda berekanye kuri ya mwana ashobora kwiyahura imyaka 9 narayigize hari no bavuze ngo n'uyu myaka 5 ariyahura ngo kwera ngo filmmaker ngo ari nubwo umwana agira gahinda gakabije okay reka tuvuge ko umubyeyi papa na mama bashobora kugira amakimbirane ariko mutangira gushyira ku munzane ayo makimbirane y'ababyeyi muri mu myaka 20 reka kera tutarabaye umwana mata ugira imyaka 15 uri ikinyange kubahungu siritu umukobwa w'imyaka 15 uko yaratangiye kugira imihango yarameza amabere hari nk'umuntu wari koza akikanga byibura abari umwana ariko umwana w'imyaka 15 w'umuhungu abari umwana wari uhari rero sinzi nimba ntaguciye mu ijambo ibyo wari kutubwira byari birangiye nakubwiraga ko mu ijambo rimwe uriya mukozi nyirangiro wasanga mbere twarakekeranyaga kuba urukiko rwaramuhamije icyaha cy'ubwicanyi yakoreye ihirwe Davis Rudasingwa n'umwicanyi Kabumbu sibyo washakaga n'umwicanyi Kabumbu urwanda cyane mino bumwe iyi ministeri ya Dr. Bizimana Jean Damascene n'abantu barebeya cyane umuntu mubona agenda afite ikibazo cyo umutwe utakiza utekereza ko buriya bugomi umusazi wakuyeho bufite habwa afite abantu benshi bafite ubusazi mu buryo butandukanye uriya rero afite ikibazo rero muri comment ndi kubona cyane cyane ku nkuru zitandukanye zanditswe kubinyamakuru by'imbere mu gihugu yego kubinyamakuru by'imbere mu gihugu ku nkuru ku bitangazamakuru byose byakoze inkuru cyangwa se byanditse inkuru ku ifungwa rya Solange nuko bavuga bati ukurikije uko yaburanye bigaragaza yuko yaza kugira umunyamategeko aba yaramurenganuye yaburanye nk'umuturage yakaba yarashakiwe umunyamategeko nk'umuntu uri vulnerable cyangwa se ufite ubushobozi budahagije w'umukene kubera ko baba hari abumva bamaji baba ari ahantu hatandukanye bashobora gufasha umuntu kumwunganira mu bijyanye n'amategeko mu gihe bigaragaye ko nta bushobozi afite bati yaza kuburanirwa n'umuntu usobanukiwe iby'amategeko yari gutsinda cyangwa se byari kugaragara hakagaragara undi muntu watwaye ubuzima bw'uyu mwana abandi bati gufata umuntu w'umuturage umaze igihe gito cyane Kigali ukamushyira imbere y'inteko irimo abahanga mu mategeko umushinja cyane ndetse n'umunyamategeko ndetse n'abaturanyi ajya kuvuga bakavuga ngo cicika wamwicanye nabyo bishobora kumushyiraho pressure yo gutuma atisobanura neza nk'umuntu waruhari ubajije ikibazo cyiza ndetse n'umunyapolitike ariko abanyapolitike nibo bakunda iyo umubajije ikibazo gikomera avuga urakoze munyamakuru kandi kimuzonze atubajije ikibazo cyiza ukibajije umuhanga mu mategeko kandi ukibajije koko nk'umuntu wari uhari n'ibintu bibiri iyo ufunzwe uri muri kasho hari abahanga mu mategeko bamba bamufunganywe bakwigira dosiye akakubwira bati wagapfa uremera ko wishuri ya mwana urapfa baraguha burundu genda uburane gutya mu byukuri nyirangira wasanga Solange yaburanye nk'umuntu wabwiwe wigeze uhabwa nk'ikizami imbere y'ikizami hari ubwo byandikwa ko wabikubwiye byose ugasanga wagiye uswa ariko uri mu barangiza mbere ukajya mu byawe kuko wahawe ibisubizo nyirangira wasanga rero yahawe ariko uri umuhanga koko donc uyu mudamu abafungwa bagenzi be iminsi yamaze muri kasho twibutse abantu ko yatawe muri yombi ku itariki 12 z'ukwa gatandatu akatirwa kuri 17/25 z'ukwa karindwi ibuze ngo byibura amaze ukwezi n'igice muri kasho yize dosiye nawe si umujinga rero imyiregurire ye ishingiye ku nama yagiriwe n'abafungwa bya mbere abo aremera arahakana aburana hakana ariko muri ribu no mu bushinjacyaha yaremeye pizo yavuze ko yakorewe iyicarubozo nge navuze ko umwavoka yafashe ayo mashati nta kimenyetso na kimwe avuga ati umukozi wa ribu yarantimbuye dore ni nkovu ngiye dore n'ukuboko ndi kuri don none ntimwamubonye mu by'ukuri si uko atakubitwa yakubitwa ariko erekana ikimenyetso kandi mu rukiko hakora ibimenyetso ngewe simpagaze nk'umushinja ariko ndavuga ngo umugore yaravuze ko yakubiswe kugira ngo yemere icyaha urabizi ko yubajijwe muri ribu ubushinjacyaha bucisha iminsi 5 kugira ngo bukubaze yabajijwe ku itariki 19 ubushinjacyaha bwongera kumubaza nk'uko ribu yamubajije ubundi ubushinjacyaha bushatse bukubaza bushingiye kuri raporo ya ribu bamubajije ku bushinjacyaha kugira ngo bwumve ko batavuga ngo muri ribu narakubiswe cyakora hano awi sinzi niba mu cyumba cyo kintu uriya mudamu nta hantu yigeze yerekana yakubiswe zamutimbura
byo zirahana ariko nta kimenyetse nta hantu yerekana ngewe nderekana ko umuntu yafashe mu mashingo niya nkubitana ari kuvuga ngo yankubise niya menera kamera nako ngo yayimeri we yakubiswe he yahohotewe hehe hari na hatagaragara ariko iyo yageze mu rukiko wirwanaho niyo mahirwe ya nyuma yari no gukora miyo ndakavuga ati dore aha dore imibyimba mwebwe mwize nyuma twe twize kera umwarimu yari gukubita gukagira imibyimba hari umwarimu utagira gakoni imbere kuri pipitri apyatura abantu umwana agatahana imibyimba uyu munsi ntanko nikiba mu ishuri ariko zirankonditswe zaradufashije ziduhure uburere n'uburezi kubera ko byibura wagiraga igitsure cy'umwarimu kagira n'igitsure cy'umubyeyi kera bwo noneho n'umuturanyi yaraguhanaga ntibikibaho so ibintu yakoze abambari none si iyo tiyo twavugaga imuri inyuma yenda nabo bakora comete umuntu ashobora gufata ibihumbi ijana akagendaho buri muntu ibihumbi icumi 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 none se abantu icumi nibandika comete zitandukanye umwe akita igisi none umbwira komanteri umbwira umuntu wakwandikira ukabona online ashyiraho nize na wa researching muri Facebook n'izindi mbuga nkoranyambaga ukamubura ni X ni Y ni Pizzo ni nk'ibyo byose akose mane ndashaka kwibaza rero aba bari kuvuga yuko yarenganye kandi umuziranenge yaritebye imana baba bagamije iki National Side yakora abatutsi abemera ko bayoboye ibitero nibaki kandi nzibutso zuzuye imibiri y'abatutsi igihe cyose wakoze igikorwa cy'ubwicanyi ntabwo aba ari wowe uri kwiyobora ni Sekibi biba yakwaritsemo ku buryo wagize uwo mutima mubi ababivuga nabashyira mu cyiciro cy'abashinyaguzi ntiwanatinya kubona komenti yanavuga ko ari se w'umwana wamwiciye ntibikuraho ko atishwe na nyirangiro wasanga Solange ahubwo ndashima Imana ko Rudasingwa Victoire atarahari swatye mose abafunze Victoire none se uwamwishe yakoze ikintu cy'agashinyaguro ajya kubwira nyina ngo naza arebe ibibaye abantu ibyo nabyo babishingiro bavuga yuko ashobora kuba arengana none se ngo kubera ko ngo abandi bicanyi wa mugani baretse gatoyi bati aba bandi bicanyi iyo yishe umuntu cyangwa se iyo bigaragaye ngira ngo nawe ujye ubyumva abandi iyo yishe umuntu nuko umushakisha umwicanyi ahita aburira irengero bati ariko we ntabwo yakwica umuntu ngo ahita ajya no kureba nyirabuja cyangwa se mama w'umwana yego ngende kugenda mvuga ibitekerezo by'abantu abantu bazi kuvuga ibyawe n'ubundi ariko kuvuga ibitekerezo by'abantu icyambere ibitekerezo by'uriya muntu sibyo biriya yakoze hari urupfu rw'umukobwa umudamu witwa Diane wo muri Suwede kuki butumye umuntu atanga ingero zifatika kandi zikomeye uyu Diane yishwe n'umugabo we urankurikira amaze kwicwa n'umugabo ajya kuri polisi ajya kuri polisi ati sanze umugore wanjye yapfuye polisi iratabara umugabo witwa Uwizeye Jean Damascene yishe uwitwa Ingabire Diane yagiye kuri polisi muri Suwede ati rwose umugore wanjye nivuye kwazisanga yapfuye bakoze iperereza basangana wa munigagu yamukubitaguye amafuni n'ibiki bari bamaze ngo igihe kinini batabana ntabwo aribyo tugiye kujyamo buri gihe umuntu wese wakoze icyaha wabaye umwana njyewe ku gitanda afite imyaka itanu n'itandatu kugera nko mu irindwi nararanaga na barumuna banjye n'abakuru banjye hari ubwo umwana yanyaraga ku burira karubyuka saa kumi n'imwe ati mama ati bahanya ati bahanyaye none se barazatora nyinkari bikaba ngombwa yuko umubyeyi mwese abavutura akaba ajya mu tiku zamurya ati ni njye wahanyaye mama rero Uwizeye Imana Jean Damascene yagiye kuri polisi avuga ko Diane asanze yapfuye abana banyara ku buriri bararanye ari batatu umenye umuntu wanyaye ku buriri ku gitanda cyareho abana babiri batatu wangaye izo ni shitani iyo yakwaritsemo aguhana ingingo yo kwiregura none se Adamu Eva yari ikibuto Adamu akora icyaha umuntu wa mbere Imana yaraje ati ni wa mugore umugore ati ni wa mugabo birangira bigiye ku kiyoka Imana ishyiraho strict iravuga ati wa kiyoka we uzakururuka wa mugore we
uzabyara ubabaye wa mugabo uzajya uhora wifuza birangira ubona tunakiva ikingi cy'ubonanye ariko racyo birose okay public hari uko byumva tubaze public apana ngiye kuko turi kubareza public ariko birose urabyumva ko bigaki unabyumva ndimo hano hagati yange nawe na 50-50 hapo natinya ndimo hano hagati hano nyuma hari abo ndi kubareza nawe uri imbere yange ndimo hano hagati ubona byari ngombwa yuko kuko byemewe n'itegeko ariko iyo byagaragajwe kuko bihari ubona byari ngombwa yuko abantu batekereza kumusabira ukurikije uko mwumvaga ko yisobanura uko yasubizaga byari ngombwa yuko abantu batekereza ko yarakeneye umwunganira mu mategeko kandi watanzwe na leta kubera ko badafite ubushobozi bwo kwiburanira no kwisobanura urakoze cyane baje nk'umuntu utaza amategeko icyambere iyo udafite ubushobozi bwo kuburana dafite umunyamategeko yari kuza akajya mu rukiko akavuga ati nge ntabwo mburana ntafite umunyamategeko umburanira urubanza rumaze iminota 5 rutangiye umucamanza aramubajije ngo witeguye kuburana umugore ati yego none se uraburana nta munyamategeko ndiburanira come on nukora iki kiganiro wa kamashusho bakiguye umucamanza avuga ngo witeguye kuburana yego ureburanira nta munyamategeko yego yari kuvuga ngo ndaburana afite umunyamategeko leta ikamushaka itegeko rirabiteganya ingingo rabivuga iki wandikira urugaga rw'abavoka ukagaragaza ko uri umukene uri mu cyiciro cy'abafashwa umwavoka akaguha urugaga rw'abavoka rukagushakira iki umwavoka gute Sankara yaburaniwe na Maitre Nkunda Barashi Moise yamuhawe n'urugaga rw'abavoka yakuwe ahantu tutazwi arazanwa atangiye kuburana ahabwa umwavoka buri gihe cyose wowe ubwawe urabivuga ngo simburane hari urubanza uyu munsi rwabaye tutavuguzi iyo bashaka kuvuga ngo ntituburane kuburana n'uburenganzira bwe cyakora kwikura mu rubanza nka Rusesa abagena n'uburenganzira bwe nayo yashaka ko atangiye nikuye mu rubanza ndabona ntazabona ukurikije ko yireguye ingingo zatumye hamwe n'icyanize ingingo zatumye hamwe n'icyaha nuko yiyemerera ubwe ko yabonye umwana ari mu mugozi aho kumukuramo akajya nuko ngo yasize umwana ari gusama anamukoraho ngo yumva yashizemo umwuka abona kujya gutabaza uretse gato yari arimo gukora amasuku muri salo umwana aramunaganika arasamba ntabwo umwana apfiriye amasegonda 5 dok ntabwo yavuye ku kazi ngo asange umwana yihewe byabaye ahari kandi ntabwo uriya mwana yapfiriye iminota 2 cyangwa 3 ahubwo Davis yapfuye nabi ingingo zimuhamye ibyaha birahari ahubwo ntangiye kwafite zimurengera abantu se ko nabonye bavuga bati rero nimba ari uko byagenze yari guhamwe n'icyaha cyo kudatabara uri gupfa cyangwa se cyo kugira uruhare mu ipfa ry'umudongo ubufatanye cyaha acana na ongeraho abantu bamwe abantu bamwe na bamwe n'ubundi ka bamwe na bamwe na bamwe sinyifuke ntabwo naje hano kugira ngo tu nkunze kukagobeka mu ka bamwe na bamwe ni nka jarase yavuga ngo kwitsa urimo ntagira inyogoye abantu kubera iki rero bari kubitegeza gutyo nuko bataza amategeko uriya mudamu yahamwe n'ingingo y'ijana na 7 ahanishwa n'ingingo ya 57 Erega n'umucamanza wabafite tumuhane igihano cya burundu kuko atabashe kwisobanura mu ngingo ya 50 ndagushakira icyemezo cy'urukiko wumve ingingo zashingiyeho akatirwa ariko abantu bavuga ngo bigiza nkana bariyo bagiza abo si abantu abo ni bo bantu rero barimo kwiyobagiza barimo kwigiza nkana kandi agahwa kari ku wundi karahandurika uwo muntu ari umwana wari murumuna we ntabwo yakwandika iyo comment wapfura reka twihanganishe umuryango wo kwa Victor reka tumwihanganishe tumubwire ngo mukomere cyane reka buriya n'umuryango uyu nyirangira wo sanga ko nabo wihangana oya si ukwihangana nabo wahuye n'urupfa gusenya nabo bihangana bafite ipfunwe bagiye kugemurira igihe kitazwi ari muri Amerika bavuga bati bamutera urushinge kuko niba atazagemurira ari nababajije kuko buri munsi barayambaye uriya mupira afite iki se nta kintu afite nyine imyenda yafatanwe yambaye niriya si umupira wa Chicago Bears w'umutuku azajya no muri gereza ariwo afite none se ubwo uri nka murumuna wajya kumusura nitwa Pizzo nari njye kureba nyira wa mwicanyi n'umupolisi wa muntu wishe umwana wowe se urabishakira iki yego potere yambaye reka rero twihanganishe umuryango wabuze
umwana hanyuma tubwire abantu mwaka byaramwe ibintu byo kwica abana mu ngo sinza hano biri kuva rwose bimaze comment noneho mana yanjye ndabizi kuko nabonye ibi bintu birimo abantu fanatisme ariko irimo gushinyagura harya ntago ugiye uzirekura comment uzirekure ariko nyuma y'isaho ugirebamo nanone uzite muri puberi kuko ntago dukeneye abantu baba bakomeretse uriya muryango kare n'abavuga ko uriya mugabo yamwicira donc commentaire ishobora gutuma umuntu ahungabana uri kure yego nibyo ngivyo rero reka mushimire cyane Jean Paul Kwidonido aduhaye ndetse nshimire namwe mwatwabanye muri kino kiganiro mugisangize n'abandi kino kiganiro kugira ngo kigere ku bandi bantu nyine babone clarification y'ibiba byagiye metre ariya ni metre François gese ndimoze n'irindi zina utegeko rivuga ko nawe ashobora kuzaza ki ino urumva ashobora kwirwanaho kavuga ati Chaporo wagiye kuri Maxi nakwa umva metre François nimero zanjye uza kuzishyira mu kiganiro zazindi zitarije guhamagara nawe izawe nazibona nahamagara agashaka kuza umva uzabaho umwanya avuga ati ngewe namufasha mu mashati kubera iki nawe sishyashya uzamuha umwanya nzamuha umwanya special yemwemereye yego ubundi urishyuza kuko ukenera internet nese ukenera internet ukenera internet nonese oya oya kwishyuza ndi kuvuga hari ibiganiro byishyura si umunyamategeko se ntafite kabine hari ibiganiro byamamaza nibyo byishyura ariko nk'ibi biganiro ntabwo byishyura kuko biri mu nyungu rusange metre François nakwishyuza fagitire nayiguha uzayimpe nzakwishyura ariko uze metre François nayo kubera kazabaje gusobanura amategeko kane ni ku nyungu rusange z'abanyarwanda ntabwo yakwishyura ariko ntagobekamo ibibazo bye na Clément kuko ari mu baregera indishyi bira nabigobekamo azahita ashyira hasi kovi Ino dushore urwo ko ntano rwango tumufitiye eh oya nduvuvandimwe uretse nyine ko abantu baba kuri wari barakarakarakanye ntabwo ari abavandimwe eh ndagara umuvandimwe ariko ze ko buriya imbabazi ziri kuza nyuma y'imyaka 28 anese uyu mwanya nange ndaryama nkabona nyora shacya ko araratinyuka yantinyutse mwana wantinyutse ibyo ngibyo rero reka mushimire cyane Jean Paul nizere ko mwanyuzwe kandi mwaryo n'ikiganiro umuduye ibitegezo kandi musangize kino kiganiro abandi of course kasi episode that's my comment kabu